Ese ubu bariyora? Barakuvuze. Barakuvuze, barakuvuze. Komera, komera muhungu wacu. Amakuru ki? Ariko Makuru. Nawe rero basi ujya unagabanya, ujya ureba abantu bakuze bashaje. None se Uriya mwana uba urumureba mwiki kuko umwana wa hariya koko? Humura. Umuzi. Umva nkubwire, humura. Eh? Umva nkubwire. Kuva kera ko babimbwiye kuri indaya. Ariko buraya munshinja kuri uyu musozi. Wamushinja iki? None se- busura ntabona baje gut Nsanze uri kugira ate? Uri kugenda ugira gutya umureba? Umva nyine nkubwire, umva nkubwire. Urabizi ko yari umugore wa nyina Umva nyine mukundana. Ntega amatwi unyumve. Cisha Eh? make, untega amatwi unyumve. Eh? Gihe cy'ingenzi hano ndashaka ishoka. Ndashaka kujya kwasa hariya hakurya ku musozi. Utabona rero ndaha, nese umbonye nkora iki? None se simbona uri kugenda ugira gutya, ugenda ugira gutya, Umva nyine nkubwire. uhenguza. Umva nkubwire, ariko se kora umwana wacu. Kubizi ese papa wawe umusize mu rugo? Ariyo nyina, ariko nawe rwose jya ugahoya basi mpa amahoro. Umva Uriya nyine mwana umwihorere. ngusobanurire. Buriya impamvu wabonaga ndunguruka rero nkarebera kure, mfite ikibazo. Ubushize mperutse kujya kwiba ibisheke byabo, nibyo ibisheke baramfata, ariko mpita ngenda niruka. None nibutse ko karibo bafite ishoka, nje kureba ko wa mukecuru adahari, wa mukobwa ntizi ishoka, njye kwasa mpite nyigarura. Ntabwo uriya mukobwa, umva, umva, uretse maze nkubwire. Eh. Ibyo gutira uriya mukobwa ishoka ntabwo nyibishaka. Oya, ni narije kwitira mu rugo Reka, rwawe, reka, ntabwo ari ntabwo mbyumva. umukobwa ntira. Kuki usizemo ibintu by'umukobwa? Ahubwo Ahubwo iki? Ahubwo iki? Umva nyine. Eh. Ahubwo wowe ceceka wisakuza ndebe ko bantize ishoka. Umva. Nigire kwiyasiriza, ndahita ngarura ni Natwe mu rugo dufite ishoka yo kuza kuyitira iwacu, utaje kuyitira uriya mukobwa. Aha niho hafi, hano hafi ibikiza ibikiza. Eh? Ubu sigira ngo nenyewe ko wanyuraga ni ku gasozi hejuru. Birakureba. Aho kugera hejuru nenje. Wowe wandawe, ndakurambiwe, ndakurambiwe mwize karite nako. None se umva, naho ubundi se mu rugo, ariko wari usize bari mu rugo rwa rwaba rwahiye se? Cyane. Yego, ahubwo rero maze kubona umusore. Yarambwiye ngo Maze kubona umusore rwose, ye. Yarambwiye ngo nze nkurebe, ngusomere. Ye, yego sha, nari kuza n'ubundi. Mukomere, mukomere cyane. Amakuru, amakuru se? Amakuru ni meza. Mu gihe cyayo muri wese none ugiye kwasa inkwi ariko. Nimwe numvaga muri gutera urusaku hano. Oya, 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 ntabwo ari urusaku. Twaganira. Baraganira. Mwaganiraga iki muhagaze muri kunyicira? Ese uyobewe ko ari mwene wacu? Reba. Uriya muhungu wo kwa mushiki wanjye, wa mushiki wanjye bamwe batuye hano haruguru. None se hano ni kwa Ugiye kwasa hano hepfo, ngwino njye kugufasha. Nanjye ndashaka ko buriya muniza ku ishoka, nagira ngo None se hano niho bayitirira? Eh? Hano niho Wari ugiye bayitirira? kwasa? Nyine. Nta wundi se, nagira ngo Yari agiye kwasa, reka muherekeze. Wa muntu inzira akwasa se. nigende. Mu nzira, va mu nzira ariko atambuke, abana b'iki gihe. Wende kuza. Tamugiye kwasa. Uze kwibuka narinjye nanjye umuntu ize ku ishoka, uze kwibuka untize. Ah, cyangwa nze numara kwasa untize ishoka. Ishoka se bayitirira? Eh? Ah, nuko mpuriye nawe hano, ubundi twari tuje, narinje mu rugo kugira ngo umuntu ize ishoka. Ngiye kuyasisha rero. Mwibuke. Ariko se sinagufasha ra? Akaba Sinaza nkagufashe kwasa? Arega ntacyo bitwaye. Nawe ubundi se wowe nta kintu yagufasha. Reka nze nkwifashirize di, kanze ngufashe n'igihe ufite imbaraga, ngufashe kwasa n'igihe ya musore uzwi hano muri uyu musozi wacu. Nawe ubundi se Ndazasa, humura. Uyu ni umwana, ntabwo yabasha kwasira ikitsi. Reka nze nkwereke, ntugiye kwasa cya gishyitsi kirara hepfo. Eh, wabimenye. Umva nkwibwirira rata, nagufasha no gusatura cya gishyitsi kiri hano hepfo. Rega subira inyuma wa mwana we, dore abantu, nta mwana usya aravoma, itonde, subira inyuma. Se muri gupfa? Twigendere, ndagira ngo nanjye uhite untiza ishoka, ndashaka kwasa inkwi zo kujyana mu rugo. Uyu ni umwana, jya kwahira sha. Wowe wari ugiye he se? Nta kibazo, nanjye ndabaherekeza, nanjye. Jya kwahira, jya kwahira, jya kwahira. Ishoka iri he? Kinyine ko Jya twananije kwahira, jya kugutira. kwahira. Umva, ngwino, ngwino, Ubundi ntibyoroshye ngwino, kuyigutira. ngwino ngufashe. Wowe mwese tujyane. Ngwino ngufashe kwasa cya gishyitsi rwose. Aho kiri urahazi se? Si hano ku ishyamba iwanyu? Iyi ni ahangaha. Hano ku ishyamba. Ngiye kukwasiriza. Ufite kumfata wowe. Itonde, ariko se mwe wa mwana, itonde. Wamanutse tukajya tukasa. Ndagenda nkwasirize, uhise uhite untiza ishoka, nanjye njye kwasa inkwi zo kujyana Tugende mu rugo. wase nyine. Ii, uwo mwana najye kwahira, nta mwana usya aravoma Uri sha. tutavunika, nkakwereka ukuntu. Nta mwana usya aravoma. Reka nguterure tutavunika. Se mwana. Gake gake. Sha se wa mwana we, sha mwana we guterura. Yego sha. Turazasa humura nanjye nari ngiye kwasa. Wakibusa ariko wowe wagiye wibuka. Kagira kabuye mvuge. Wari ugiye kwasa sha. Sara epfo so kuja. Papa wawe sinjya mbona yo wacu mwari iwanyu sha. Niko muko. Mpere kuri aka ngaka. Mpera kuri ako. Mpere kuri aka. Sha mujya mugira ibishyitsi mw'iri shyamba rimeze neza. Mpera kuri ako ntari. Nanjye haruguru hari igishyitsi gihari. Shaka kwasa. Shaka hinkwi. Urumva? Niko. Umva sha. We nugukuba ntuzi no kwasa. Nawe ndi ku bishyitsi. Ako sha. Ntabyo uzi pe. Umuntu w'umwana ndasura aho sha. Ndasura aho. Si wabiyemera gase nkuzi kwasa. Ubundi reka nkwereke ukuntu basa. Ngwino hano wase sha. Ngwino etonde. Itonde maze ndangitse iki gishyitsi. Wasa iki. Weza na nkwereke uko basa. Uko basa se? Fata wige. Ngaho ngasa asa sha. Asa. Ntabwo bahera ku ntabwo bahera ku ruhande rukomesha. Nundi uri umwana nkaba umuntu mukuru sha. Wabonye nuko babigenza. Genda asa. Asa sha. Asa. Aho ndagira ngo muhite ndagira ngo uhite neza ishoka. Wamuretse ariko ukareba ukuntu basa. Oya asa sha asa sha. Wamuretse ukareba ukuntu basa. Asa n'ubundi dore niwe. Nanga umuntu nkoraho bihoye iki bihoye iki ndetse. Niba mwana se akose wamuretse. Oya asa asa sha. Ntabwo byari kukubwira ko yanga umuntu umukoraho koko. Asa rwose. Ugira va nanjye bantize kuyo shoka sha. Uno musore azi kwasa. Aragerageza rwose amaze kuba umusore. Agire muri iyo soko iboneke maze baguhereze igihembo. Ubundi njye ntuzajya ujya kwasa buri gihe. Uzajya umwera ari njye tujyana. Asasi gira vuba. Wamba barese ugasura mwako kazi no. Oya, we asa gira vuba bamishoka njye kwasa. Asa vuba bamishoka njye kuyasiriza inka. Ibyo ngibyo urona ndi bubibonaho ishoka amagambo gapasi. Wowe baretse kuguma umunyabiza ariko. Asa nyine asa bamishoka nanjye njye kwareka. Ukareka undi mwana akamvuga mu izina sha. Tuza base. Hinguruka. Urarata kimenye. Arakimenye. Wowe ubundi ukugije kuri waje gutinya ko mujye kwara. Nani bo. Asa ariko ubundi. Rwa mbere urarubonye. Nimbe nawe. Yego sha, asa sha, ura n'umuhungu. Umuhungu umukwe wacu muramu wanjye ni wowe kwa muramu wanjye buriya. Ntabwo umutipe sino kwasa ni ukuburiya nta kintu na kimwe amaze. Ni abagore gusa. Ko bazi ko rwose biho iki ari umugabo urashaka kungira nkawe shaka kado. Ni abagore gusa. Akazamvugo z'ubwo kado. Niwe biho iki numva ku musozi. Ni ahubwo muhunge egera hino hirya gutya gakeya gutya. Ndahegera reka dore. Ako ziko nigeze kumva ndasita mbwira ngo yagiye kwa Suzana ngo ari umuntu bafatiye mu kwa Suzana. Nuwo. Kwa Suzana nagiye yambwiye ngo mutarire ibitoki. Maze gutara ibitoki amakumaganura ari mu nzu. Basanze niko kuvuza induru ngo nandi ngo kwa Suzana ngo uko umubona gukira niko ibisheke byanyu bune wabimaze. Ibisheke byanyu bune wabimaze. Siwe n'ababana bagenzi bawe. Ubushize sinabasanzemo muvuye kwahira. Yaranze aranze. Yaba uri kuvuga gira va mu mishoka, gira va mu mishoka ninge kwase ibyo byo. Yo kwasa sinabishoboye. Bakufashe uri kumana supanete ngo inzitiramibu we. Bari kumana ngo amarika inzitiramibu. Barabeshya nta biriya ni ukubeshya. Ni ya makabya nkuru ujya wumva. Naho ubundi se wabyuka hasi ariko ukabona ishoka vuba ukagenda. Naho ubundi se nawe urukura rwose. Ishoka nayitwara se. Muzi n'ibindi muceceke mbabwire. Mwese ni mutaha. Mutaha akazi nk'iki. Oya, genda shaka ishoka. Ishoka. Ndashaka ishoka. Ibishyitsi byo ku musozi byose nibyo byasa. Ndagira ngo ntizi ishoka. Sisi narinde urangi ubwo urarushobora. Washaka rukwasiriza. Ndashaka. Ese mwagiye? Ndashaka ntizi ishoka. Wagiye? Nishoka shaka. Wagiye umenya ko nishoka shaka. Hawe iki cyana ubundi. Ariko ujya umenya ko uri umwana sha. Ujya umenya ko uri umwana. Aho ugenda mufashe kwa Wihoye kujya kwa Suzana ariko. Genda. Nawe sanga. Nze mu ntizi ngenda ndashaka kuntiza ishoka. Gasasira. Ndashaka kujya kwasa nagira ngo ntize ishoka. Bari kuguhamagara. Numva atari kuguhamagara. Itaba jambo bari kuguhamagara. Umva nyoko ari kuguhamagara. Nyine nibyo. Itaba sha itaba musa. Ari hano ye. Itaba sha. Turi kumwe tuzane. Nande. Nande. Tujyane nande. Baravuze tugende, aravuze ngo tujyane. Ntabwo urwago rurasha papa yavuze. Ntabwo byumvishe se ko papa yavuze ko tuvugana. Naravuze tujyane. Papa yavuze ko tuvugana. Musige kuko ngurasa. None se ubwo koko. Nimugende nase. Iriya shoka ndayisiga inyuma. Iriya shoka ndayisiga. Agutize yo mu ruguma. Shamutwe baba. Goyi baze iki? Yaba Gasasira yewe. Bihoye iki we yamaze Suzana amara ba Korodina ba Florence nabo nuko ba Mukashyaka ase yarabamase hano ngo ni jewe Vedasi sendi kumva avuga awe kanero cyabaza bari bananyasirije amangiye nshyigikire mu muziko izi ngizi ndagaruka kwasanya ibyo kuvuga gusa. Unyumba kumi. Ikawa yanjye. Akoze sinana mu byaka ari genda kurabize. Anyenda kwanza na abana nawe bajya inguru. Kanya mu giti, kanya mu giti. We. None se ubaye icyaka kandi ntabwo nakubwiye ngo ujye kwahira. Nge nayo kumwica ubundi nuko ntuzamukijije. Wica ndetse. Wica. Karaka kuryo ngo ni Vedacity nari nkije. Nese uramwana ko yitonda washaka kumuhoza. Yitonda sura muzi ukuntu ari igisura ari ikigoryi. Hanyuma si umukubi. Nyine nuko urabizi imbaraga njyana ari guhita mwica. Ubyimbye gutyo ni umutwe wuzuyemo ibihaza. Mana yanjye. Hakubundi urugo rwanjye rwabaye iki? Mukandori yagiye kuvoma ahura n'umusore Kanyandiko. Ayo ndabonetse agure akora yonyine. So amavuta ntamaze kuroganizwa. Mukecuru nawe ni kimuri. Ma. Abaha bagejeje amasaha noneho Vestine ataranansura. Use. Vestina! Se yanzoga mwayimaze ko numvaga icyaka kimereye nabi. Erega imbetezi zonyine ntacyo zamarira Vestine. Umva reka nza tuba tuyavugana rimbonye nshogoza atambitse hariya mu gacyama asanze abandi bagabo ku kabari ngira amahirwe ndamucika. Icara kamubikirero hano kora hakira nta muntu ugera ku gisabo ntakore. Zirakama. Umukecuru no gukunda amata. Noneho reka nkubure. Wenda mukecuru araza kumpayo ndi buteke muri iriya mvange. Nanjye nawe ukunda amavuta y'inkote. Wowe noneho nshoboza akabiswa afite uruda rungana kuriya. Wa mugabo wanjye yarashatse ko shahu. Ariko ndamukunda da. Ndamukunda nubwo rimwe na rimwe nyine ajyanga ko nkusura. Ariko nta kibazo cyanshoboza. Nshoboza sasa ngiye nkunda umudigi we. Aramugutwara nurana. Umva muko. Ibyo mu muco nyarwanda ntabwo bibamo. Utazantwarira umugabo nshoboza dore mw'uyu murenge wacu harimo abasore benshi. Uko ndeba ubu ngubu koko umunshoboza koko mwana yanjye. Hano ntabwo hajya haza urungano rwa Vedaste mukobwa. Nta mugabo ushaka. Ni uko ari mukecuru. None ushaka nshogoza gucunda wawe. Ntabwo mbikunda. Ntacyo mukecuru ajya ambwira, ngenze mbimukore. Ngaho se mukampi. Ngewe naza nkabikora, mukecuru akanga kukibona. Akunda ikimuri kubiri, n'ubu araryamye, urabizi bya bindi bya mukecuru, ari ku hariya. Noneho n'umugore yaransakuriza, natetse amavuta ano mamesa. Yasakuje, n'ubu aracyari guciragura. Va mu rugo munesheje umutwe we, sinkajya mvuga ngo ugende. Va mu rugo munesheje umutwe, nagaruka nkakubitana namwe. Mufite ikihe kibazo? Nose iyo mukubita bakamfunga bakanjyana, bari kuza kungomboza. Tuguza, nagorwa, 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 nagorwa. Mufite ikihe kibazo muri uru rugo rwanjye? Genda ujye kwisomera agacupa, ngenda ndaza kubigutekereza. Ni ukubona umutwe wuzuyemo bya wotamironi gusa, nta bwenge. None se ubwo urajyana ubwo bwatsi bungana gutyo? Erega amamesa ntabwo tuyakunda, ntabwo twayamenyereye. Biriya ni ibyo mu ruzungu byavuye iyo za Kongo, niho ngo mbona amamesa aturuka. N'amata njye ninywera ikivuguto. Usa ko ukunda amata ukaba utazi gucunda, uzi kwahira? Oya, reka mbanze nsoze gucunda. Nakwahira Vedasita yagiye he? Ehe, umunsi Vedasita yigiriye iyo mu mujyi, uko njya numva ngo iyo mu mujyi ngo ni amahanga, ugasigarana na mukecuru. Ntabwo yagiye, ntabwo yansiga. Eee, kamwihorere mukoja witoza imirimo yose. None se tujya kwasa? Se turajya kwasa. Ariko tujya gutashya urabizi inkwi dufate amashoka cyangwa tubwire abagabo bajye kutwaserera. Ariko si ubu turasa hari abagabo, ahubwo twajya mu gacyamo tugatoragura izo turi butekeshe nimugoroba, abagabo bakazasira. Uzi ko ari byo? Hasa buriya shoboza buriya arakwasiriza ra? Nshoboza ejo nzamwongoshosha, nzamufata neza mukobwa azazasa. Nzamubwira ko nzamugurira icupa aho hirya ku kabari azajya kuzaza. Narebe ndebe hari utujumba nari natetse ntuzanire upfe kunywesha. Zana tunyweshe yano macunda, n'ubundi uba amavuta yabonetse. Ndaje. Ngiye gutema runo rubingo ruri hano. Uruki? Ntuntemere urubingo mabere ya nyoko. Umva sha! Ntuntemere urubingo. Nzarwihera inyana yanjye ejo bundi. Uri kunyumva? Kizamuka kimeze nk'igihori. Ntuntemere urubingo. Hehe. Kandi nisanga nta bwatsi ngifite. Singusanga nuranye mukaso mu rugo. Niko ntazi. Ubu se waracyakura ibijumbi byagendeye. Hako umuromo munshaka aka munani. Ni aka munani cyangwa ni ibiki munshaka? Bembere se mabera nyoko. Kujana wambwa. Nje cogoza nzica umuntu mwireke. Uretse. Uretse.